Mwiriwe neza, nongere mbasuhuze. Ni Harerimana Domitien, mwarimu wanyu wa muzika. Tukaba turi kuri Harerimana Domitien Official, aho tugiye kureba isomo ry'uyu munsi. Mu masomo atambutse, abantu bagiye bambwira ibitekerezo binyuranye, bampa n'indirimbo zinyuranye, akaba ariyo mpamvu ngiye gufata uyu mwanya kugira ngo nyure muri zimwe. Ntabwo ndi buzinyuremo zose uyu munsi, ahubwo izo ndi bukore nyine ndazibaha, izindi nazo nzazikora ubutaha. Uyu munsi rero tugiye gukora indirimbo yitwa Tereza. Indirimbo yitwa Tereza, ndatekereza ntazi neza umuntu wayiririmbye, ariko ni indirimbo nziza irimo ubuhanga. Ni indirimbo irimo ubuhanga, ikaba iri muri gamme ya sol cyangwa G scale, iri muri G. Mbibutsa ko mbere yo gufata chord, byaba byiza nyine ukoze ihuzamanota. Urumva turi muri gamme ya sol. Ihuzanzira rero ryo gukora gamme ya sol cyangwa G scale, ariko major scale cyangwa sol majeur, ni sol majeur nk'uko mubibona. Uyu mwitozo ugomba kuwukora kugira ngo intoki zawe zifunguke mu gihe uri gukina ibintu bigusaba gushyiramo melody, kugira ngo byumvikane neza. Reka nsubiremo. Kandi ugomba gukurikiza amategeko y'intoki. Ntabwo urutoki, buri rutoki rwose rugera aho rugera. Urumva ndi kuvuga do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, nkongera ngatangira. Nshoreje hano, ngira ngo niba wabibonye neza, nturutse hano: do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Wabibonye neza? Reka nsubiremo: do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Iyi akaba ari sol majeur. Ngira ngo icyo cyari kimwe. Icya kabiri, iyo turi gukinira muri sol majeur, sol majeur ifitanye isano na mi mineur, kubera ko amanota ukoresha uri gukina muri sol majeur niyo ukoresha uri no gukina muri mi mineur. Bifitanye isano rero. Impamvu, kubera ko impamvu ya mbere nayivuze, ni ukubera ko amanota ukoresha uri gukina muri sol majeur ni nayo ukoresha uri gukina muri mi mineur cyangwa G scale na E minor scale, kuri ba bandi bakoresha indimi zitandukanye. Ngira ngo ubushize nababwiye ko njye bimbangukira cyane gukoresha Igifaransa, kubera ko imiziki myinshi, uburyo twabyizemo byari twakoreshaga Igifaransa cyane, ni nacyo kinabanguka. Kandi ubwo mvuze ko umuziki ari n'uw'aba Abafaransa bawukoresheje igihe kinini mbere y'uko Abanyamerika bahindura bakabyandika ibitabo byinshi mu Cyongereza. Ibyinshi mbere byabaga mu Gifaransa, ariko byose turabikoresha kimwe n'uko wabona n'ibiri mu zindi ndimi nabyo bibaho. Njya mbona nk'ibitabo by'Icyesipanyole, ibitabo by'Ikitaliyani. Birahari byanditse mu muziki, buri gihugu kiba gifite ibitabo byacyo, ariko Igifaransa n'Icyongereza nicyo gikoreshwa cyane. Iyo turi muri sol rero, ama accord dukoresha sol kuri rimwe, tugakoresha la mineur kuri kabiri, sol la, tugakoresha si mineur kuri gatatu, tugakoresha do kuri kane, tugakoresha re kuri gatanu, kuri gatandatu tugakoresha mi mineur, kuri karindwi tugakoresha iyi fa. Ni fa dièse, ishobora kuba mineur, ishobora kuba na diminué. Ama accord de diminished chord, accord ziri diminué nazo zibaho. Iyi fa septième, iyi fa ishobora kuba diminué. Nari njyanye ibitekerezo kure kubera ko mfashe umwanya wo kubitekerezaho. Iyi karindwi, ubwo ni ukuvuga ngo ni do. Reka nyisobanure neza: do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré, do, si, do, si, do, si. Urabona ko iyi fa dièse niyo ni si yo muri sol, ni si yo muri sol. Ni ukuvuga ngo kuva harimo kimwe cya kabiri nyine, harimo kimwe cya kabiri. Iyo bigiye mu bintu byanditse bisaba gutekereza neza kugira ngo utaza kubivangavanga. Kugira ngo dukore gamme majeure, ni ukuvuga ngo wenda kugira ngo byumvikane neza, hari kimwe cya kabiri kigomba kuba kiri hagati ya gatatu na kane na karindwi n'umunani, hagati ya gatatu na kane na karindwi n'umunani, kuko turavuga ngo do, do, ré, tugataruka. Urabona ko ntarutse flèche imwe, do, ré, ndatarutse, ntarutse sol dièse, ngiye kuri la, do, ré, mi, fa. Urabona ko hagati ya si na do ntabwo ntarutse. Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Ubwo hagati ya gatatu na kane hagomba kuba kimwe cya kabiri, cyangwa se bishatse kuvuga ko ntabwo ndi butaruke flèche, ntabwo ndi butaruke inzu, ko ndavuze ngo rimwe mpita ntaruka inzu, sol, sol dièse, la, do, ré, mi, fa, do, ré, mi, fa. Mi na fa biraturanye. Ni ukuvuga ngo iki kimwe cya kabiri cyangwa ubu bwegerane bugomba kubaho no ku yandi ma gamme yose ari majeur. Kuvuga ndavuga ngo do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, si, do, si, do, do, si, si, do, biraturanye, biregeranye, biregeranye. Niyo mpamvu mu kanya nari mbitekerejeho cyane, kubera ko hari sol septième iba irimo fa. Kugira ngo inota accord ibe septième, ufata karindwi ukayongeraho, ukayongera kugira ngo iyi accord ibe septième. Ni ibintu birebire cyane, ariko ngira ngo ubu buryo mbisobanuyemo ntabwo bugoye cyane, wabwumva, kubera ko ni ukuvuga ngo kugira ngo ukore gamme majeure ugomba kugira kimwe cya kabiri hagati ya gatatu na kane, nk'uko ubibona hano nyine. Mpise mfata do, ré, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, do, si, do, si, do. Urabona ko byegeranye. Niyo nakomeza hasi, do, si, do, si, do, si, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re. Ré, do, si, do, si, do, si, la, so, fa, mi, so, so, fa, mi, ré, do, si. Nicyo nashaka gusobanura. Ubwo nibwo buryo rero wubaka gamme majeure. Ngira ngo no ku zindi gamme nzabisobanura cyane, ariko iyo turi muri solo dukoresha ama accord: rimwe, kabiri kaza ari mineur, kabiri kaza ari mineur, gatatu kaza ari mineur, kane kaza ari mineur, kane kaza ari majeur. Kabisubiremo neza: kane kaza ari majeur, dore ngiyi ni do, gatanu ikaza ari majeur, gatandatu ikaza ari mineur, karindwi ushobora kuyifata iri mineur cyangwa ukayifata iri diminué, bitewe n'uko ubishaka, bitewe n'uwubatse iyo ndirimbo. Indirimbo yacu rero, reka nihute nyigeho, ntaza gutinda mu buryo bw'imyandikire y'umuziki, nubwo nzajya nyuzamo gake. Indirimbo ni Tereza. Tereza iri muri sol kandi ikozwe n'amanota atatu: ikozwe na rimwe, igakorwa na kane na gatanu. Rimwe, kane, gatanu, cyangwa se sol, do, ré. Noneho uburyo ya grâce cyangwa uburyo yakoresheje ikiganza yahuje ikiganza cy'iburyo n'icy'ibumoso, urabona uko ndi kugarata hano nkoresheje ikiganza cy'iburyo, uko nari maze kubivuga. Urabona ko ni ndagenda mpuzahuza, kagende gake. Tereza mwana nkunda isiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, Tereza mwana nkunda isiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, Tereza mwana nkunda isiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, harimo udusimba twinshi, harimo utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Oh. Oh. Natangiye ndirimbira hasi. Ijwi ushatse warishyira hasi cyangwa ukaririmbira muri octave yo hejuru. Tereza mwana nkunda isiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza. Uragenda utandukanya umurya wo hejuru, ugahita wagenda kuri do, ndavuga umurya wa mi n'umurya wa la n'umurya wa re, ugahita ujya kuri do, ugahita ujya kuri re. Tereza mwana nkunda isiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, harimo udusimba twinshi, harimo utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Oh. Kugira ngo umukunzi wa Tereza wari wansabye ko nacuranga rwose, uragenda ukurikize amasomo nk'uko nagiye nyakurikiranya. Uramutse ugize ikibazo wambwira. Murakoze cyane.